Urambona neza? Tatureba. Cyangwa ni wowe usa nabi wenda njye nkagira ngo ni kamera. Oya, Bruce. Umuntu ni umuzanye ariko. Uyu ni nde? Bruce, numbwire ko uzanye iki kintu hano. Agaranye kizanye. Eh? Kirizanye, kiritumiye. Umuntu wakumanuye. Nanjye naramumanuye niyo ari ibyo nta kuri beef. None ejo bundi kuri TikTok yaracitswe arabivuga. Mfite amafaranga bitewe n'uburyo asigaye nkunzwe nsigaza kuri rev ikabona kugera ku gihumbi. Ngo bimeze bite? Nkunzwe nk'inote y'igihumbi niwe muntu ugifite access n'umuntu wari wese. Dumba bimeze bite? Rero twe turi inyama. My brother, you are welcome. You are welcome. Wabonye internet yo muri Canada Melody. Ariko wagize uburanga nk'ubwa Dumba. Neza wabaye mwiza. Ukuntu muvuga inaha neza mukabivuga mu Kinyarwanda birambabaza. Dumba wumbi kicura kwa shuri ko nta rurimi nzi. Oya nagari cyo cy'utazi ururimi. Dumba wavugiye igifaransa. Mumbwire igifaransa. Est-ce que ça va? Ah, vous avez vu ça? Vous avez vu ça? Mais non, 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 Lambia Matugura, I'm getting to your letter talking and go by. I was to do just seen that Kabuga go. Go, no. A good. On a beer. So about nobody in the Naya was to get a good Nahajese. Naha, who did the Kukuba and the Moka Jim was to master Matsiko and when we're at Matsiko. I'm not to. Agerageje kumenya ubu se Godfather azareba igitaramo ra Godfather azaza kureba igitaramo kandi abayitsimbye woshya gasimba atinye kugaragara wallahi ntabwo nshobora kubura reka nkubwire ndashaka gushyiraho iherezo urumva Dumba urabizi indwara ndwaye ndi igifura I'm going to go to the house. Nuko niyo ngo nugubitisha Dumba buri munsi uyu muntu utazwe ndashaka kuzagusoma urasaka kuma bizu kwitama godifada numbishe uri umutinganyi utinganyi nawe kavuke ogandi rero niwigaragaza godifada niwigaragaza nzaguhunde viri ndabamenyesha yuko aya mwibugira ibyo bintu hano rwose ndabinginze Mbichinu mvombe, sasuko kuni na ifalako finta. Ariko ziri hejuru me. Kuri he? Hano kuri live, habaho finta. Oya, nusi kwa finta kwenjeze. Eh? Nusi kwa finta kwenjeze, ile kizuru jawe, ili gumari izuru gurcho. Ok. Mbondi sima cha kareka kwa mwenye kundi nuku, nsa. Kandi mungunde, ichomba kundi na mungunde nuku. Kuza ku buriya kuza hano kuri live buriya Melody ngo turi kumukorera therapy kuko ngo Melody niwe muntu wa mbere utinya ikintu bita indege nari papiri
ngo yagiye kubaza diplomate ngo diplomate ko aririmbye ngo ni gute twamara ibikandara mu ndege kandi ndege idafashe ni iyihe safety n'abafite ni mu ndege diplomate aramuhabya niyo ndwara afite sanzwe yigira ariko nta kibazo barambwira uko umuntu agenda bara ngo nuko nkiri muto ngo ni inkura bizagenda bishira nuko kiri iki muto Banyarwanda banyarwanda kazi umugabo wa Gatarina ari mu murwa mugi mukuru wa Gatarina ee harapfye kuma ari barashaka ngo amatike bayagurira he ari no bamforowe ariko ntabwo uri kumvikana sezuko bari gucika tene twakambi kabisa kuva namubona nabo uri kunyuka tene twakambi umuntu bigakatika nanubu ubya gatse ekome ziza mu ikuti ebya nuko iyo nyiterete iragira irashuka hari umukobwa nereta w'umufana wa Bruce Melody ngize gutya sinzi ikintu cyamufashe arimo arashaka link yo kugura amatike yawe arimo arashaka link yo kugura amatike y'igitaramo wayimuhaye se kumva unamutereta oya yararimo ubuzima by'umukanye kimwe yararimo arayishaka ikintu cy'umumakuru nyine yararimo arayishaka link kubera azi kubera yumvise ko link nyine ngo iri muri bio yanjye and then araza kuyikoraho kugira ngo agende agura itike ariko ahita nankora follow Imagine umukobwa urimo uratereta gahita akora follow kuri page kwa Dumba. Ubwo gukoreye iki? Kandi ubundi urabizi ko ndi umwana w'uburere iyo ntari kuri izi mbuga ndarezwe nk'ubu ngubu azi ko ndi umuntu muzima. Ababyeyi se bawe buriya iyo bakubonye wazijeho ntugire uburere. Bahita bemera nuko bareze nabi. Oya ariko utinye ko njye ababyeyi banjye barabizi ko nkubagana. Ariko baza ko navuganye na mama wawe Dumba. Eh? Navuganye na mama wawe. Oya. Ahubwo ndagutwara umurebe, ndagutwara y'umurebe. Iya, kumba akati. Niho honye biragaruri ya kize. Akavuga ati kumbi wa mwana wanjye n'ubwo ari umusazi, haba abandi bana barezwe. Akavuga ati ntacyo bazagenda bamugarura mu murongo kandi muri gahunda nihaye. Urumva nya gahunda yuko wowe na gasuku nzabashyira ku iranda urumva nkagenda mva kuro twatuma ujya murenza iyo murakaye yarazimye bya Godfather byaramuzimije azagaruka ntacyo ni mwene ngiye ako kantu kari ngombwa Dumba gasuku ba Godi baramuzimije Narinziko agiye kubihakana ndarengana ndabihakanye cyane ngiye buriya ariko abana babi ndarengana uzi nkuru isigaye Kigali wihakanye amavuta gute se kandi barakubaze kuraya nafata ku mavuta ati squida Melody karaka ariko guhera kera na kare nabi babwirana ntabwo idu yo yihakanye gasuku izuba riva urumva none niko akora ariko kambaga ubu narebye mu itangaza makuru ryose uko rikorwa n'abantu bose barikora bitamo gukorana nafata ku mavuta na gasuku Murabana babi murabana uravuze ngo ntabwo nkumvise neza itangazamakuru ryose ry'ikigali nararebye mpitamo abanyamakuru babiri mpitamo fata na gasuku hanyuma ikindi kintu ushobora kukubaza ikintu ushobora kukubaza Dumba Bruce Melody ngo yahurije aba influencer hamwe arangije batwara kubagaburira uburetse gato Melody aba influencer bahurije hamwe ukabaha ibyo kurya bakarya ko tutumvisha imyanzuro yahuye mwihuriro wabakoresheje mwakoze iki ikindi cyakabije
wowe se kubahuriza muri space ukabakomanya imitwe ukimanukira ubwo reka tuvuge ko wenda nge nabagaburi ubu umubi ninde hagati yange nawe ubureke gato wara bagaburi ariko ubundi kwanza washingiye kuki urabanira ba influence oya nahamagaye abajene bakoresha imbuga nkoranyambaga yego muri rusange ariko mpamagara n'ubundi abo dusanzwe tugirana umubano nyine wo hafi hanyuma rero nabo tugirana wa kure nabahamagariye kuri live kuri TikTok nanababwira ko tuzagenda tubasharinga amavideo kandi twarabikoze ni mu rwego rwo kugira ngo turusheho kubana neza naba urumva hisijya natwe dukwiye kuba turi tayari kuherekeza naho ubundi rero abantu babi nkawe bafite akantu ko kubinyega bavuga ko nabahamagaye nkabagaburira nibite ko guhura nabo cyari ikintu cy'ingenzi kubera ko tugomba gukorana kugira ngo Uganda twabonye imyanzuro yavuyemo imyanzuro ariko ni ubundi se abantu bose nahuye nabo ubundi maze guhuye mwanzuro wundi ku buryo wabo wakabiye ye nange imyanzuro ni urukiko kantu kare ngo ngonga nyamara mushuti wawe fata ku mavuta bamubitse imana imworohereze abo ni bo bantu ngo bagira ngo hirya mikore iki ko uragira ngo ngiye kuganiriza inzego wewe nagira ngo Dumba nyuma yuko ubonye ibisubizo bivuye mu ipimwa bagasanga afite igipimo cya 298 wumvisha ugize ubwoba munda Oya wewe fata gena gucose nabwo rero iki fata na busoma eh ni guru kumune guru kuri kindege melody yego higera hano higye ku internet numba ndashaka kugira ngo uzantware uzantwa melody ntaza vina hangara tutamutwaye kumuvuza buriya iranwa irakiwe gutinya yo gutinya indege birakira uziko aza muri business class kandi afitemo internet rifuru ariko melody avayo afashe ntabwo arya mu ndege paka yeze muri otawa amasa 13 ndabamenyesha ko iyo ndwara nibi nakira ntayivuriza hano nzayivuriza i Kigali ntari gusubira mu yindi ndege so icyo nari kukubwira Dumba nabonye ntabwo tugiye gusubira muri biriya bintu mu kanya muraza kuduhereza liste ya gahunda y'uko igitaramo kizagenda dufite abantu ubungubu ngiye mfite peni y'abantu benshi bose ngira ngo nagiye mbohereza iwawe nagiye mbohereza kwa Dumba ko bumero datubwiye ko ari wowe kandi warakoze pe Dumba yarakoze kugeza naho n'umuntu uza urabizi Dumba bitewe n'ukuntu uri umufunga mutwe urandakaza ariko nyuma nkaza iyo ukoze ibikorwa bizima ndabishima so nagiye mbohereza iwawe benshi uraza kutubwira mu kanya oya wego narangije kubibona ko tutazahuza warabibonye nawe ariko bura ni nikosa kuko nta nubwo duteretana nta n'impamvu yo guhuza hanyuma bwacya mukatubwira ngabahanzi nyarwanda barangana murakundana mwatanze ntabwo nagana na Dumba ntekereza ko ntabwo twangana ariko nta n'impamvu icyo mukora niki jewe nakwanga Godfather umuntu ntazi gutereka wakoze cyane umuntu ntashobora kubona gute ngiye wabyumvisha icyo ubwo rese mbabaze ibyo mukora byitwa iki ko atari ukwangana ibingibi nibyo ubundi ibingibi nicyo bakwereka urukumva ubundi ibingibi nibyo bikenewe sibyo ntabwo Dumba ari hame kugira ngo twemeranye urimo kumva ntabwo melody ari hame kugira ngo wemeranye n'uwo mukora ibintu bimwe cyangwa n'uwo mukora ibintu bijya gusa ariko noneho usibye ko wowe n'uwo wenda wo twenda kugira ibyo dusa nawe hari ariko arabantu bafite inzozi bafite dread barahari bari ko wenda akabasha kwikaraga mu buryo butandukanye sa depa umva hari urwana na imyaka ize waririmbaga nka Bruce Melody basa ariko uririmba goza wagiye kujya he rero ruracyahari mani noneho rwanditse indirimbo nziza we rufite indirimbo nka 500 nziza afite mani aririmba umva Bruce uriya mutipe ndaza kumuguhereza uyu bari kumugira hano abantu bakajya kumushaka none se bari kumugira abantu bateranye nibagiwe izina rye mani waramufashaga naramufashaga mani waje kuberekera iki
like yaravuze after covid yahisabura ava mu bintu byinuza ngo yashaka guhindura ngo ave muri gospel ariko the guy aririmba gospel noneho we icyakurusha kurusha kwandika ajana kwandikira asa nkawe nkuko ngukusa akaririmba nkawe ariko akandika bikureza okay wende byo kuririmba wende byo birashoboka ariko gusuka rwose muzarekere nge asa nkawe ni muri bro Boya mask. Ugly guy. The guy who be. You be in the middle. You be to my home. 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 You be to Eyo baba bugenderaho bana boy nyere kuba. Reka nkwere ku buranga Bruce. U nibwo buranga umugabo. Oye. No ntangire kwiyemera rero. Ni nusa kuvuga ko ari ko mwiza wa bihugu. Mazi yateke. Haragakobwa gafita kavideo kakoze kavuze ngo nje ngo kuva nuno munsi ngo ni hazagire ngo umuhungu ngo ufite ngo imyaka ngo itangira ngo nakabiri imbere ngo aza ngo kumamagara ngo cyakunyandikira ngo kubera ntago ngurisha ice cream kandi ndakaje kavuga ngo murakoye iyo kabifashe muri video ega ibaze muri ubu ntiwakora amateka muri iyi konsere cyangwa muri ibi byishimo medadagiye kuduhereza tukagubona kuri stage uri gukata ikibuno ukadukubita ikintu bita umuziki ukaducezereza bitewe n'ukuntu melodanzi nibaza ko ibyo bintu yabikunda ngo ngwiki reka tubivugire imbere y'abantu ndabikunze ibaze none ibaze par exemple n'abantu babore yaye ndabikunze reka nkubwire nk'abantu abantu bizi bagiye guhurura ndatekereza Ottawa abantu batangiye kuva za Toronto za Kingston hari abanyandike batangiye kuvayo bazaba bari muri Ottawa Gatineau of course urumva ni hame ura mugi uvuye iwanyu nuhe Dumba mbere yuko uva mu lare winjira Ottawa hari undi mugi uri hagati bahita gute ukiri muri Quebec ari Quebec City No, Quebec City ntabwo iri kumanda uva mu Montreal za Ottawa. Uyu mujyi bawita gute Dumba? Umujyi uri hagati ya Ottawa na Montreal. Aha hantu haparika ibi ututunuza utudukamye batwara muri ntuza muri vacation. Bawita gute? Namaza nka ureba. Atari Cornwall. Dasho. Bakusi wahayirwa gute kandi uri ugize? Ngarukuno bagirira vuba bagahita bigendera. Ntabwo nzi ikintu kiba cyabaye. Ntabwo nzi ukuntu bigenda. Ariko njye kintu nabarabura kimwe. Nuko umuntu wese azana azari by'umuziki. Kuri abantu abanzi ntibangereranya. Barabizi ko iyo mfashe umwanya wo kuririmba ndirimbira abantu banjye pe. Rero no muntu ufite gahunda yo kuzakirirwa cyangwa akabura ashobora kuzasanga ibintu bitari uko yabitekerezaga kandi ikintu cyo kijyanye no kubahiriza amasaha
abantu twakoranye ama concert muri America barabizi muri main concert mu mwanya munini ariko n'amasaha turayubahiriza urumva uko muza kare bitera igitaramo kugenda neza n'abantu n'abataha kure bakabona uko bataha kare sibyo Dumba rero melody turagusabye Dumba azaboneke kuri stage Narabi mu propose yaranyishe yarambwiye ngareka ngo akabido buriya ngo kamara amasegonda 30 ngo nkaba nderemuye mo ndumujemo Dumba igaragaze amakuru dufite ngo nuko ukoresha app gukoresha app buriya ngo ntabwo ari wikora kubira tubona wabikora live icyo naba ko yacyonyine Dumba rese Dumba garagara kuri stage ari nge uhamagara Bruce Melody aze aba performing icyo nadi bira bimboro niba rero bikora ga twereke igikwasi hafi aho tagiye kuti aka ka boro sinkagira kari he mba nkambaye gute yego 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 igikwasi cyaje kiri hehe haro hari abantu bafite imvunsha bazikoreye Dumba ahorana igikwasi n'ubuzima bwe mfite umugiga hini yaje atwaye imvunsha inde umujama w'igahini yaje atwaye imvunsha ubu ngubu yatwaye igikwasi cyanjye ariko nibyo ko n'ahorana ibikwasi kandi byinshi Dumba ikindi ashaka kubaza kubera iki melody mu bintu byose mwakoze kandi uzi audience iri muri ntuza muri Alberta kuki mwahirengagije Alberta hari ukuntu abantu baho ari abanebwe nuko bafite amafaranga kuzana umuntu hano amafaranga yo mu mavuta ntashye kuyaryaho abantu bahari abashaka kurukuzi ko ari hantu honyine badafuza n'abantu basohokera urumva Edmonton niba hari abantu bafite amafaranga muri Edmonton aba promoter bari Edmonton turacyafite umwe urumva Dumba sizi impamvu hari lucky no se rake yavuganye nade ubushije dufite melody yaje kuri TikTok abantu bita ba lucky bari kuvugana bamwe ko ari kuvugana na lucky hari ibintu bari gushyira ku murongo okay byanze kunza aracyari iminsi mike yo gukonfirminga byose gato biracyashoboka Alberta Edmonton especially Edmonton abantu ba Edmonton muhaguruke mureke ibintu byantuza mufite amafaranga ariko Edmonton hari ubuzima bubi Bwete kwa hivyo zima mwibu kwa Edmonton. Niyo fituru haru kanambari ngo ferisa nuru hara. Uri bambu kozi. Uwe kumutu kwa chature. Ako duru nuru hara. Na mwiza uzi nengi. Iri shanyo rizo kujiru musati nga afro. Chana kajira dre. Ibijana mwuri. Kwa hari kumuchira. Dumba liru mwa makonfiti. Dumba kura kwa hapu nuru mwuri chire. Aya cyakora dogbari kwigana indirimbo kandi amusa cyakora ufite impano kamisa uzi ko impano yawe ari wewe wenyine wayivumbuye urayivumbura ntabwo ari n'Imana icyo bakita art ari umutanda ari wa mwiganira munanira icyo bakita art kubera ufata ibintu ufite none se indimi nazo narazivumbuye ko nazize nayo n'impano Indimi nayo ni impano. Eh mu Kinyarwanda. Ubwo rero navanze impano kubera mfite nyinshi. Eh ntabwo rero wenyine nk'umura se ntuyitusa. Oya none se gufata mu mutwe nabyo buri muntu arabishobora ra. Eh noneho urumva turi kuvuga ibintu twibagiwe. Nuvuga ko nk'ubu ngubu iyo foto nayifite. Ko Dumba zagira akavuga ngo buse no guhumeka mwabibasha. Urabona iyo foto ubiri mu mutwe hano yose. Ntagerewe nyine na yo nayibitse hano abafana iyo tugiye muri concert tukaririmbana na bindirimbo gwerera itangiye kugeza irangiye tuvuga ko babafite impano nk'iya Dumba ariko urumva melody urumva uburyo noneho hari kuba uyifite uyu mutipe uburyo abikoramo urumva video